Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si dushimye Imana kubera ko tugeze mu mwanya mwiza wo kuvuga ku ijambo ry'Imana kurisangira guhugurana nk'uko ijambo ry'Imana nina ibidusaba mwakoze kuza mu materaniro mwakoze gutegereza ijambo ry'Imana mwakoze kwihangana Imana ibahe umugisha ntabwo rero turi butinde mu humure turavuga muri make kuko message y'Imana ntabwo ari ngombwa ko wifata umwanya munini iki Imana ishaka kuvuga burya irakivuga kandi umwuka w'Imana nyine akadusobanurira ariko dusenge Mana turagushimye ku mwanya mwiza tugeje nyuma kumva ijambo ryawe ni umwanya w'igiciro gikomeye ni umwanya twubaha ijambo ryawe turarikunda rirakomeye yabaye tutarabaho ndiyo ryayoboye abatubanjirije kandi abarigenzemo neza bagize umugisha abari kenshije nabo bahuye n'ibibazo uturinde rero gukenesha ijambo ryawe mu gihe cya none aho uduye kuryubaha uduye kuryumva uduye kuryumvira kugira ngo tubashe gukora ubushake bwawe urakoze rero njye ugiye kugaburira ibyawe mwami nciye bugufi ntabari njye ahubwo izina ryawe ryo yishyirwa hejuru ngaho vuga natwe twumve nitwumva kandi twumvire icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen ijambo ry'Imana rero tugiye kuganiraho turabisoma mu byahishuwe igice cya gatatu duhere ku murongo wa karindwi tugeze ku murongo wa cumi n'itatu umutwe w'amagambo haranditse ngo urwandiko rwandikiwe ab'i Philadelphia wandikire marayika w'itorero ry'i Philadelphia uti uwera kandi w'ukuri ufite urufunguzo rwa Dawidi ukingura ntihagire ukinga kandi ukinga ntihagire ukingura aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe dore shyize imbere yawe urugi rukinguye kandi ntawe ubasha kurukinga kuko ufite imbaraga nke nyamara ukitondera ijambo ryanjye ntiwihakane izina ryanjye dore nguhaye bamwe mu bo mu isinagogi ya Satani biyita Abayuda nyamara atari bo ahubwo ari abanyabinyoma dore nzabahata kuza bikubita imbere y'ibirenge byawe bamenye yuko nagukunze kuko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye nanjye nzakurinda igihe cyo kugerageza kigiye kuza mu bihugu byose kugerageza abari mu isi ndaza vuba komeza ibyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe unesha nzamugira inkingi yo mu rusengero rw'Imana yanjye kandi ntazasohoka ukundi nanjye nzamwandikaho izina ry'Imana yanjye n'iry'ururembo rw'Imana yanjye ari rwo Yerusalemu nshya izamanuka iva mu ijuru iturutse ku Mana yanjye kandi nzamwandikaho izina ryanjye rishya ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero iri ni ijambo ry'Imana bamwe muri twe wenda twari dusanzwe turizi ariko iyo rigaruse nk'uku haba hari impamvu rije uyu rero ni Yohana yandikira amatorero Yohana yakoze umurimo w'Imana ararenganywa ku buryo bukomeye bamushyira mu ngunguru y'amavuta hindi umuriro bamukaranzemo asohoka abaye umusore ntacyo abaye ibye birabayobera bageze baravuga ati reka tumujyane ku kirwa patimu azagwayo inyamaswa zizamurirayo nta byo kurya azabona hariya niho azagwa baragenda bamutayeyo Imana imusangayo mwene data ntugire ubwoba aho wibwira ko akomeye aho wibwira noneho ko ubaye nk'uri mu kazitiro aho niho Imana igusanga ikakuvugisha Imana imusangayo mwereka ibintu bikomeye cyane arabivuga Yohana ati ku munsi w'umwami nari mu mwuka mbona ibintu bikomeye cyane
abona ibintu bihishwe ari nayo mpamvu gitanga ibyahishuwe ahishurirwa ibintu bikomeye aherwayo ubutumwa bukomeye Imana imubwira kwandikira amatorero Imana imubwira kwandikira amatorero ngo yabwiye iki Imana yashakaho n'iki yavugaho icyambu uyu munsi ukamenya iki Imana ikuvugaho icyambu ukamenya iki Imana igushakaho icyambu ukamenya iby' Imana ikugaya ukamenya n'iby' igushima ahantu tuhumve ujye ufata igihe wehererane n'Imana usenge usobanuze Imana menye ibyikugaya kugira ngo ubikosore menye n'ibyigushima kugira ngo ubikomeze n'ibintu byiza cyane aha rero dusomye urwandiko yandikiye ab'i Philadelphia amatora arindwi yasabwe kwandikira wawe ni ubutumwa bw'ab'i Philadelphia ari ubwacu muri aka kanya n'abazumva ubutumwa bwiza nabakaba ari ubwabo nuko Imana ikora nuko Imana idutumaho nuko Imana itubwira nuko Imana ivuga kugira mu ijambo ryayo Yohana yandikiye ab'i Philadelphia icyo gihe ariko ubu nitwe turi kubwirwa wandikire marayika w'itorero ry'i Philadelphia uti uwera kandi w'ukuri ufite urufunguzo rwa Dawidi ukingura ntihagire ukinga kandi ukinga ntihagire ukingura aravuga aya magambo ati uwo ni Yesu wo kwa Dawidi ufite urufunguzo yakinze ntawe ukingura ntiyakingwe ntawe ukinga uwo ni Yesu umva icyo atubwira rero nzi imirimo yawe dore shyize imbere yawe urugi rukinguye kandi ntawe ubasha kurukinga ubu ni ubuhanuzi butavangiye kuko ufite imbaraga nke nyamara ukitondera ijambo ryanjye ntiwihakane izina ryanjye Imana ishimwe urahirwa niba utajya wihakana Imana urahirwa niba ukurikiza ijambo ry'Imana urahirwa wowe ukibirimo neza ngo dore nguhaye bamwe bo mu isinagogi ya Satani biyita Abayuda nyamara atari bo ahubwo ari abanyabinyoma bantu biyoberanya b'abanyabinyoma Imana idusobanurire ngo dore nzabahata kuza bikubita imbere y'ibirenge byawe bamenye uko nagukunze Imana ishimwe baze bikubita imbere yawe bagusaba imbabazi kubera ko muri wowe nta kibi kirimo ntabwo bagirira nabi ntubivuriza ikibi umunyamahoro ahubwo bo nibo bagushotora nibo bakugerageza nyamara ngo igihe kirageze ngo bagusabe imbabazi bakwikubita imbere yiba babikoraga nabo ngo bahabwe umugisha yiba babikoraga nabo ngo bahabwe umugisha bagusaba imbabazi ko baraguhemukiye kandi utarabahemukiye utabanga umve cyane ni igihe cyo kuzirikana ese nta muntu nakomerekeje ese nta muntu naba narazitaje ese nta muntu naba narimugiye twese biraturiwe cyaba ari cyo gihe cyo kujya kumusaba imbabazi ni ijambo ry'Imana ngo kuko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye nanjye nzakurinda igihe cyo kugerageza kigiye kuza mu bihugu byose kugerageza abari mu isi kuko witondeye ijambo ry'Imana ukihangana nicyo gituma Imana izakurinda kakurinda ibigiye kugerageza isi ibihugu byose mwe byaranasohoye si Imana ntiyaturinze ibyari bikomeye se mu minsi itambutse ariko Imana yarahabaye kuko hari abagiye ku mavi baratakamba bajya mu ijambo ry'Imana barasenga
batakambira Imana bati gutarwa kwacu n'ahandi kuvetse ku Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isiraheli isumba byose bararira baratakamba. Imana yavuga ati ko ihangane mu ijambo ryanjye nanjye nzakurinda ibyo bigeragezo biteye isi yose bitumye isi yose igira imidugararo. Imana ishimwe. Ngo ndaza vuba komeza ibyo ufite kugira ngo hatagira ugutwara ikamba ryawe. Mwene data hari ibintu bishaka kugutwara ikamba ryawe, hari ibintu bishaka kugukura mu murongo, hari ibintu bishaka kugukura mu mwanya, hari ibintu bishaka kugukura mu muhamagaro. Bamaso hatagira ikigutwara ikamba ryawe. Bamaso hatagira ikigutwara ingororano. Bamaso hatagira ikigutwara ibihembo byawe. Bamaso hatagira ikigutwara umunezero wawe. Bamaso unesha nzamugira inkingi yo mu rusengero rw'Imana yanjye kandi ntazasohoka ukundi. Nanjye nzamwandikaho izina ry'Imana yanjye iry'ururembo rw'Imana yanjye ariwe Yerusalemu nshya izamanuka iva mu ijuru ituruka ku Mana yanjye, kandi nzamwandikaho izina ryanjye rishya unesha. Ijambo rikomeye cyane unesha, ni naryo turi gutahana. Unesha, unesha ikibi, unesha ibyaha, uwihangana, uwo afite amasezerano meza cyane, uhabwa izina rishya, inkingi yo mu rusengero, ntabwo uzasohoka mo ukundi. Haleluya, Imana ishimwe. Ufite ugutwi niyumve ibyo Umwuka abwira amatorero. Nuko ijambo ry'Imana riza ugahita wumva mu ibyawe, ugahita wumva icyo Imana ikwishuriye, ugahita wumva icyo Imana ikubwiye, kandi ukizera, kandi ugashyira mu bikorwa. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Hari icyo Imana ivuganye natwe. Unesha, bene data duhanire kunesha muri byose, tuneshe. Imana ibahe umugisha. Mana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza, iri ni ijambo rizima ryuzuyemo imbaraga. Mana uduhe kunesha kugira ngo duhabwe izina rishya. Uduhe kunesha kugira ngo tujye tugaragara mu rusengero ibihe byose tudasohokamo. Oya, ahubwo tugume mu muhamagaro. Urakoze, urakoze Mana, kw'iri ijambo rimwe amasezerano meza akomeye uzaturinda ibigiye kugerageza isi, ibyo ukabiturinda. Ushimwe, twakiriye ayo masezerano, turayakiriye kandi tubihagararemo. Urakoze Mana, reka ijambo ryawe abaryumva ubu n'abazaryumva twese nitwubake, kandi twubakike, kandi dukomeje guhesha izina ryawe icyubahiro. Byose mbisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Yesu niwe shuti yawe, imibabaro n'ibyaha katwuzuza na sinzi.